Rwarutabura arahaha. Arahaha rwose. Aho dushaka kuzagusura, Rwarutabura. Perezida yanyemereye byose, yanyemereye ko bitagira mama. Urambaza cyangwa urambaza? Ndakubaza, ndakubaza. Kubaza. Eh. Ubu ni kuri radiyo? Yego. Ntanywa n'agapeta? Oya. Ndakanywa nyuma. Urakanywa nyuma. Sawa. Rwarutaba. Yes sir. Intare yarishije. So kugafatira hamwe se. Ase Rwarutaba, k'abafana babuze. Uzajya umbaza iby'abafana. Ngewe iyo naramutse menya ibyanjye n'abana banjye, ntabwo nzajya mbaza iby'abandi. Oya. Njye ntabwo None se si wowe uhagarariye abafana ba Rayon Sport? Njyewe ntabwo, njyewe nwaga abafana ba siporo, ntabwo n'umunyarwanda waga abafana ba siporo, ni Paul Kagame w'igihugu wacu dukunda. Abafana. Eh, njyewe ndi umukunzi. Okay, uri umukunzi wa Rayon Sport. Ko abakunzi ba Rayon Sport mbona se bari nta gatege, Mumena iragaragara. Sha we, ntabwo ngewe imbaza ibyo kumumena. Baca umugambi mu Kinyarwanda ngo umukecuru yishije ntabura abuzukuru. Kuba Ruvumbu yagiye bivuze iki kuri wowe? Yagiye ni umwana wanjye se aho nabyaye? Ahubwo buriya yahombye. Abakongomani bazi ko mu Rwanda ari rumwe rwa kera rwo ku bwa bene wabo. Ubu ni ukuvuga ngo twebwe igihugu cyacu tuzi aho cyavuye, tuzi n'aho kigeze. Wumvise? Ibintu yakoze ni amakosa cyane. Nanjye sinamubabarira. Kabanze nitewe umugore hano. Yes, abakunzi ba BCTV Show, murabizi ko ibintu nyine twama twahagiye ahantu hose. Nababwiye ko tuyitangira, nababwiye ko turi kuri Stade Mumena, aho twagiye kureba ikipe ya Rayon Sport yakiriwe n'ikipe ya Vision, icyiciro cya kabiri, bari gushaka itike kujya mu kimwe cya kabiri, igikombe cy'amahoro. Ariko cyane cyane mpuye na Rwarutabura. Nta muntu umwe utamuzi. Ubaye utamuzi waba uri kwigirisha. Wenda ushaka kumuzi yisize amarangi, ariko duhe noneho nta rangi yisize. Rwarutabura, umeze neza? Yameze neza, ndashima Imana. Muvandimwe, ni ka gahinda nyine. Baca umugambi mu Kinyarwanda ngo kabi karimenya, kandi bakongera bakavuga ngo nta giti kitagwamo inyuma. Eh, umugani ko ukomeye. Uzabaze abakubye, nibo bazakubwira. Si bo bambyaye? Ntabwo wansobanurira? Nibo bazi imigani nyine. Njye ntabwo navugana nawe nuko Nese ubu ndacyabafite? Nawe uje kuncuruza, ntabwo mbizi n'impamvu nanjye. Njya kugucuruza? Ariko se Rwarutabura, ubu turaganira koko atangiye kuvuga ngo ndamucuruza. Turagana, abandi banyita Papa Gikundo, Papa Gomez cyangwa Papa Riye cyangwa Papa Eric. Njye nkunda Papa Gomez. Ese shimwe. Nese ayo mazina uba uvuga ni abana bawe? Ni abana b'Imana yampaye. Ese umwana wawe mukuru afite imyaka ingahe, Rwarutabura? Umwana wanjye Eric uw'i Nyanza ubu agiye kugira imyaka 18. Eh, kari mukuru. Ndashaje rega, nuko ntiwatora Kagame ujya igihugu cyiza ngo usaze ukiri umwana. Ubundi mu Rwanda baravuga ngo ishyaka ni FPR, kiza ni Gaturika, ikipe ni Rayon. Bana b'abatipe bakora biriya byabo baba badusuzugura, ariko ndashimira abayobozi bacu n'igihugu cyacu toka. Rwarutabura, ubundi uba hehe? Njye nabaga hano Musanze, ariko ubu usigaye mba Nyabyondo, niyo usigaye nyine ntambitse mu kwa kuri cyangwa mu ariko mfite abavandimwe namwe murari. Nshimira perezida wa Rayon Sport wanyemereye kunkora umutekano wose, abana bakajya ahantu baba. Nibyo twari tugiye kugarukaho, abakunzi ba BCTV Show. Ntabwo Rwarutabura tuje kuganira ku byerekeye umupira, kuko murabizi ni byinshi twamutumiye kuri YouTube yacu atubwira ku byerekeye Rayon Sport. Muri kano kanya tugiye kwiganira ku buzima bwe nyine bwite. Rwarutabura mubona mu kibuga yisize amarangi, inyuma biba bimeze gute? Hari igihe ushobora kubona umuntu yinywera agacupa cyangwa se yishimye, ariko utazi ngo inyuma bimeze gute. Rwarutabura, turi sérieux nyine, turashaka ko hari abantu benshi badukurikirana, bareba ibiganiro byacu. Rwarutabura utisize irangi, Rwarutabura w'inyuma ya bino bintu byo mu kibuga tubona, ni muntu ki? Ndi umugabo, ndi umubyeyi. Impamvu nisize irangi, ntabwo bano bana bisiga irangi. Ni ukuvuga ngo ngewe Rwarutabura ndi umubyeyi, ndabyaye, niyo mpamvu namwe muri aha ngaha. Njye nisiga irangi kuri match zikomeye. Mfite imyaka 45, hari abana nagiye ndera barimo kuzamuka, bajye bisiga irangi. Wingiye ngenda aho rukomeye, wingiye mu rugamba rukomeye. Gusa wambwira ngo Rwarutabura umwana zisiga irangi, nisiga irangi? Ni ibintu byumvikana. Mu buzima busanzwe, turaza kuganira ni amakuru ahari twumvise ko ni ukuvuga ngo umukunzi wa Rayon Sport cyangwa se umufana wa Rayon Sport, nta muntu umwe utakuzi. Perezida wa Rayon Sport, hari ibyo mwavuganye? Jean Pierre yarishimye cyane. Buriya nawe avoka mu majyepfo, nanjye niho nuka. Ndamushima cyane, kandi buriya yakoze ibitangaza, yaciye akajagari, aca bya bintu runaka runaka, ibi n'ibi n'ibi byose umuntu avuga ngo perezida tumutuke. Yarambwira ati: "Rwarutabura twabanye kandi ni na padiri." Niyo mpamvu bakubwiraga ubundi nuko nibagiye kuzana ishapure. Ndamushimira ku Mana, kandi ntiduhungabane ngo Ruvumbu yagiye. Umwana nakora ikosa nutamuhana twavuga ari ubugoryi. Buriya mwavuga ngo bimwe mu kumaza ngo bya Ruvumbu, kandi ni agasuzuguro. Turi Abanyarwanda, tuzi aho twavuye, tuzi n'aho tugeze. Nongera ngashimira perezida ko ari agasuzuguro, twanze agasuzuguro. Hari abantu bari kuvuga ngo Ruvumbu ngo yagiye, ngo ikipe ngo igiye mu manegeka, ngo ninde uzongera gutsinda? Manegeka, uzababaze ngo hesi bagize abasitari bangahe? Jimmy Gatete ntiyabayemo? Uzabaze ba Jimmy Mulisa, ubaze ba nyakwigendera n'abandi bose navugira aha ngaha. Nakubwiye ngo Ba Cedric umukecuru baraciye. Umukecuru wishije ntabura abuzukuru. Rayon Sports ntiyabura abuzukuru. Ku ruhande rwawe wowe, kugenda kwa Ruvumbu yego birababaje, ariko nanone We ntabwo igihano bibabaje. bamuhaye. Ntabwo bibabaje. Umugabo nk'ubu, ndi umugabo, ninjya ku kazi nkabesha umugore ngiye ku kazi, bagasanga ngiye kwiba, ntabwo umugore bazatuka umugore ngende yara mu manegeka cyangwa bamfunze. Buriya yadukoreye ishuri, buriya na CAF, kandi n'amati buriya byanarangiye burundu. Buriya amasaziro ye, buriya no kuzahembwa usho. Birarangiye. Byarangiye. Reka twiganire ku buzima bwawe, Rwarutabo. Ibintu byo mu kibuga benshi barabizi, abantu benshi bajya babivuga ku byerekeye Ruvumbu. Igihano yahawe se cyangwa gusesa amasezerano na Rayon Sport ni uburenganzira bwabo, kandi ni ibintu byari bikwiye, ni ibintu byari bikwiye kuko Navuze ngo ntago wavanga politike. Bapfuke. Ntago wavanga politike None njyewe umwana na football. wanjye yambwiye ngo ngo pa, ariko n'abareba nyine televiziyo, Bareba. ngo pa, none yasizeho ifoto arigoma ari kumwe na mukuru we w'umupolisi. Ubundi mu Rwanda ni heza, tugira umutekano, tugira Inde washyizeho ifoto? Yahise yishyiraho Ruvumbu ari kumwe na mukuru we w'umupolisi. Akimara kugera i Goma. Akimara Yego. kugera i Goma. Yahise mbibona. Ubundi mu Rwanda ari heza, yaba ari nko hanze iyo bana aba yafubye. Abanyarwanda ni abana beza, ni abana beza. Ibintu yakoze, yaba ari mu kindi gihugu nibyo bari kuvuga. Iyo aba ari mu kindi gihugu abikozemo, cyangwa nk'Umunyarwanda uri muri Congo agakora nka biriya, ndakeka ntabwo ari kugaruka. Oya, Ntabwo twari n'undi kuvuga. munyamahanga wese abirebereho n'umufana wamukundaga. Rero dufite amahoro, tugira mituweli, tukagira inka, tugahana inka, turacyahana inka muvandimwe. Kandi aho iki gihugu cyavuye, tucyubake, tucyubake, ushaka kuzana ibibazo biramureba. Rwarutabo, Yes, amakuru ahari avuga ko ntago nzi niba ari ikibazo cy'uko perezida wa ekipe ya Rayon Sport yabonye ko bitari ngombwa ko ukomeza gukodesha, aravuga ati agushakire utuntu twa ngombwa tw'ibanze, wiyubakire, wizamukire. Oya, wivuga ngo utuntu twangwa twibanze. Anshakira ibintu byangombwa by'ibanze nk'umugabo. Okay, barambabarira. Reka tugushakire ibintu by'ibanze, wenda amatafari cyangwa se amabati. Amakuru ari ni uko perezida wa Rayon Sport hari icyo yaguhaye kimwe muri ibyo. Ubundi baravuga ngo nta mahoro nta mutekano. Ndamushimira ku Mana mwese wo muri Imana imuha umugisha. Imana yamurinze aho yavuye, aracyari hano. Imana imwongereye mu bikorwa yakoze umutekano. Ndimo ndavuga indamutse, ntabwo ndajya kumureba. Nimbona igitoki nzakimushyira, mushyire inama y'ababyeyi. Yaguhaye iki? Ibyo yampaye, Imana izamuha umugisha. Burya umugabo yavuze ijambo niwe uvanywe w'amahanga. None se Rwarutabo, Imashini amuhagaze aha ngaha. Rwarutabo, ushaka kubaka inzu, ni iki kintu ubura ku buryo abantu badukurikiranye, ni iki kintu ubura cyangwa se ni ubuhe bufasha usaba abakunzi ba Rayon Sport cyangwa se abakunzi ba Abanyarwanda muri rusange? Ni iki kintu wabasaba? Burya mu rugo nta mugabo uri ikintu. Ushobora no kujya mu rugo batanze amakara, ugasanga nta munyu uri, nta munyu uhari cyangwa nta n'isabune. Ubwo nyine nk'abakunzi ba Rayon Sport nyine bazaza bashwanyaguza nanjye nkomeze nitere imbere, ntazasaza nka ba bandi. Abakunzi ba Rayon Sport bazahera kuki? Ufite ikibanza? Ni iki kintu? Ufite ikibanza, ufite? Ikibanza ndagifite. Yego. Nkaba mfite n'amabati 15. Aha. Amatafari yo nari nyafite arameneka, nari nyafite arameneka. Kandi nshimira Perezida na Makuza na Kabarebe, kandi nibabona iki gikorwa nabo bazafasha n'abandi bavandimwe. N'undi bita Valesi wataye iki gikorwa, namwe munabizi, kandi namwe murimo mwese nta mutima mubi. Ushaka kubaka he rero? Ahantu ufite ikibanza ni hehe? Ni Nyabyondo. Nyabyondo. Ni ukuvuga ngo abakunzi bacu ba BCTV Show, rwa Rutabura urumva ko afite amabati 15. Tugiye hamwe N'ikibanza. twese, akagira n'ikibanza, tugiye hamwe twese tukegerana muri rwa rukundo tugira, ntabwo rwa Rutabura rwose byatunanira kumuzamurira inzu. Tugafata nk'umunsi umwe tukagira umuganda, hari abazi kubumba, tugafata nk'amafaranga tugaha abantu babumbye bakabumba amatafari, cyangwa se tukayagura, ntawamenya. Mu bushobozi bwacu buke dufite turashobora gufasha umuvandimwe. Ngira ngo mwabyumvise. Mani, rwa Rutabura ni umuntu wabahaye show, murabizi, yabahaye show bishoboka. Rero iyo support akeneye, nibaza ko tuyimufashije byaba. Shimira na Rujugiro na Obedi nyine uriya wa Kiyovu, ni abantu b'abavandimwe buriya, bamubabaje babibabwira n'abavandimwe. Rwarutabuye, ino link iraza kugera mu magurupe yose ya Rayon Sport. Ndabizi neza ko abagiye bahagarariye nubuze baregeranya amasibo bakazagufasha. Ubushize nabonye ko uri umuntu urenze Rwarutabo. Ku kantu gatoya twapostinze, hari umuntu wo hanze wambwiye ati: "Byasaba iki ngo nzabone nimero ya Rwarutabura?" Rwarutabura, ugira telefone ubundi ifatika ku buryo umuntu yayikubonaho? Hari umuntu wambwiye ati: "Uzanshakire Rwarutabura, ngenda mushaka by'umwihariko." Ndamushima. Wo hanze. Ndamushima kuba Yanaca. Nimero yanjye. Vuga nimero yawe, turanayishyira ku kiganiro hasi. Ni 0789486684. Noneho iya mama Gomezi ni 07822322. Abazi ni nimero y'umugore we ku mutwe, urayizi wize? Iyawe Indwara. Ndayizi. Niba bari kwa muganga. So ngira ngo uramutse uhamagaye Rwarutabura kuri iyo nimero ukamubura, wavugisha mama Gomez. Mama Gomez umubuze, muri description hasi harimo nimero zacu, watwandikira comme ça tukamukugezaho. Mu gihe watwandikira, mu gihe Rwarutabura iyo nimero yatanze uyibuze, cyangwa se ya mama Gomez uyibuze, hari igihe network zitaba zimeze neza, ugahamagara umuntu rimwe, kabiri, gatatu bikanga, ariko muri description harimo nimero zacu, watwandikira kuri WhatsApp tukaba twaguhuza na Rwarutabura. Akeneye ubufasha man, umuntu yaduhaye show. Ndanabashimira Bo cyane. Tunababwira ko kugira ngo turebe ko binatatubeshya, mu minsi mikeya tuzamusura, dukorere ikindi kiganiro mu kibanza cye, akitwereke, abakunzi bacu bakirebe, dutangire campaign yo kubakira Rwarutabura. Murakoze cyane. Kandi nshimira na Valesi nawe umeze nkamwe ufite Bita TV, ndabashimira. Kandi nshimira n'iki gikorwa mwatangiye, nshimira n'uyu murongo mwiza, bajye bakanda barebe iby'Imana iduha umugisha, dushima n'igihugu cyacu n'umutekano. Sawa, urakoze Rwarutabura. Ikipe yacu yubahwe, Rayon Sport.